Indi fact igaragara ni intambara ya Congo. Abo banyarwanda fond bajoyininze igisirikare cy'Inkotanyi bagize n'uruhare mu guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Niba baragize uruhare mu ibohorwa ry'igihugu cy'u Rwanda, East African Community n'amasezerano y'u Rwanda nta kintu gikomeye azafasha leta ya Congo. Kubera ko East African Community yo ntabwo ushobora gufata umurenge cyangwa akarere ngo uvuge ngo ugahaye ingabo runaka ngo nurangiza wicara kuri zerebra ngo amasezerano wowe utagize mu ruhare utitabiriye gazashyirwa mu bikorwa. Kumva ko M23 ishobora kurekura Kibumba mu masezerano itigeze igira mu ruhare, itigeze itumirwamo, hanyuma ikagira gutya. Oya, ntabwo bishoboka. Ibyo byo rwose ntabwo bishoboka. Iyi ntambara ntabwo izakura Felix Tshisekedi ku butegetsi, ariko aba ari cyo mpera, niba ari cyo bashaka kuvuga. Ariko iyi ntambara iza bantu mwese mwifuza kugura ibintu byiza byizewe kandi by'umwimerere bivuye mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa, Turukiya, Ubuhinde ndetse na Dubai. Kuri ubu biroroshye cyane, gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose, yaba kuri Amazon, eBay, Alibaba ndetse n'andi masoko mpuzamahanga yose. Umwihariko wacu ni uko wishyura 50% nk'avance, andi 50% asigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izo telefone. Twongeye kubasuhuza, turabifuriza kugira ibihe byiza badukurikiye kuri Primo Media Rwanda. Twizere ko muri amahoro kandi mwatangiye neza icyumweru. Turi kuwa mbere tariki 9 z'ukwa mbere kwa 2023. Turi kumwe na Lucky Murekezi. Lucky, umwaka uri kuwutangira neza. Umwaka mushya muhire. Umwaka turawutangira neza, n'umwaka w'akazi, n'umwaka w'imikorere, n'umwaka wo kuvanaho ibintu byo kuregeza umuntu akavana amaboko mu mufuka tukajya hanze tukabundana mugani wa mugabo. Murabura gute se kuregeza amasaha yararegejwe? Ariko ntabwo ari itegeko ku buryo umuntu wese agomba kubyuka saa mbiri cyangwa saa moya. Ushobora no kukararamo ukarara ukora, ukarara ugigira n'umurimo, hanyuma ukaza kuruhuka ya masaha n'ubundi iyo yagenwe. So biriya ntekereza ko bireba gahunda z'abari mu mirimo ya Leta. Ukuyemo abaganga. Uvanyemo abaganga kuko ni umurimo udasanzwe. Buriya ngira ngo n'inzego z'umutekano n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Itangazamakuru. Sinabonaga tubundana muri Covid tugenda dushakisha amakuru n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. Lucky Murekezi ni umunyamakuru ariko ari mu ruganda rw'ubusesenguzi muri iyi minsi. Ikindi ni umuntu urimo urakorana n'uruganda rwa Skydrop. Skydrop Industries. Hari abenshi ariko hari n'abazi yuko nkorera ikinyamakuru cyacu cyitwa Imitari News kuri YouTube channel, naho nkunda gushyiraho utuganiro twiza tugufi tujyanye cyane cyane no tugaruka ku bihe biba byararanze ibihugu dutuyemo, amateka, amadokumentaire. Muri iyi minsi nk'uko bivuze ndimo ndakorera ubutumwa cyangwa se ndi intumwa y'uruganda mpuzamahanga rwa Skydrop Industries, mu ruganda rwacu rukorera ahangaha mu Karumuna. Mu Karumuna ni hano mu Bugesera. Inzoga twenga ni izingizi, twenga inzoga yitwa Sentinelo, hanyuma iyi ngiyi bayita Nobilis Guta. Sentinelo rero ikoze mu buki, hanyuma Nobilis Guta yo ni kine. Hari n'utwawe nakuzaniye akangaka bakita Nobilis Guta. Niba ushobora kukavanga n'izindi, ushobora kukanywa ukwako, ushobora kukanywa cyangwa se ukabwira inshuti zawe zikazinywera akangaka, kuko abanyarwanda batubwiye ko twatinze kuza, nako ni amahitamo meza. Iyi rero bayita Sentinelo. Sentinelo yikoze mu buki, yikoze mu buki, hanyuma nirikeri. Nirikeri nayo rero ikurwego mpuzamahanga mu minsi iza, turatangira kuzitanga no muri ibihugu turi kumwe bya Afurika byaba bituzengurutse ndetse n'ahandi. Kandi nifuza kurangura, mushobora kuduhamagara kuri nimero za telefone 0788 31 83 83. Turazibazanira, hanyuma begereye hano mu mujyi wa Kigali abashobora gutarabukira Nyabugogo, mushobora kuzisanga muri Beck House, Mama Belize inzoga zacu zifite, mushobora kunyarukira kuri Shedodo Liquor Store. Hari no kwa Kashikashi, inzoga zacu ziriyo, mugende murangure rwose, muha abanyarwanda banywe bishime bidagadure. Ariko mwe mu rugero, hanyuma kandi inzoga siza abato. Lucky, ntabwo tugiye kuganira cyane ku bijyanye n'uruganda ndetse na kariyeri, ahubwo tugiye kuganira nk'umusesenguzi kubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Hashize iminsi abantu batandukanye mukurikira ibibera muri Congo
ibintu by'isi bigenda bisimburana COVID kava akazi kirene no Burusiya nabyo bikabicwekereye akazi mu Ventura na FARDC nabyo bigacwekereye akazi abacancuro no kurekura ibice ibintu nk'ibyo ngibyo ni kwisi dinamizme y'amakuru kwisi n'ukugenda lucky ikibazo cyo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ubu kigeze kuri stage yo kuvuga ngo mu Ventura igiye guhangana n'abacancuro bafatanyije na FARDC na koalisiyo yayo Mayimayi Nyatura FDL bamusanzwe bafatanya mu kurwanya mu Ventura nk'uko amaraporo n'ibirego ibihugu bishinjanya bibigaragaza mbere na mbere ucyumva ko abacancuro bageze muri Kongo niki watekereje abacancuro bira biragoye cyane no kurwana n'umuntu uko ufite icyarwanira akaba ariho mpera nuko ngo M23 ni ifite impamvu zayirwanira zigaragara hanyuma igiserikare cya Kongo FRDC kera burabizi kuba kitaga phase forces armées zairwaje yego nacyo gifite impamvu zituma badefanda igihugu cyabo no kurinda ubusugire bw'igihugu cya Kongo icyo navuga rero hangaha kumva ko Wagner Group cyangwa se abacancuro n'abandi batandukanye erega n'abandi erega na FDL nabona abacancuro nizo za Mayimayi zirimo kwica n'abaturage nabo n'abacancuro tugenda tubona mu video nayo ngira ngo barayabonye atandukanye hari abakongomani bagenda bahohoterwa rero uriya bari umutima ukomeretse burimo kurwana nabo kumva ngo hari abacancuro baje kurwana barwanira ikindi gihugu ubwabyo ni feria ku gihugu ni esheke ni ugutsindwa ku gihugu ahubwo bagakwiye kurwana ibyo byo kurwanda bo bakanabikora ariko bakirinda kubitangaza buryo uragasaba Burusiya ukabwira utunyamu na Burusiya ni mu ntabare ukabwira Israel tinyamu na Israel ni mu ntabare ariko Burusiya nabo bamaze iminsi mu ntambara turabibona aba barwanyi babwo rero n'ubundi baje mu yindi ntambara Wagner Group se Burusiya se ntabwo leta y'Uburusiya bemera nk'igisirikare yego ntabwo bemera nk'igisirikare uretse yuko ariko ntekereza yuko majority na Barusiya ngira ngo uretse ko nabonye harimo ngo n'abandi bantu ba prying n'abanyafurika ba prying kugira ngo bapiganire kuba bajya kuba barwanye babacancuro barebe ko babona amafaranga ngo abari na menshi burya ya mafaranga so bakunda kuri recruiting abademob benshi bari abantu baturutse imihanda igiye itandukanye benshi baba barwanira agafaranga kurwanira amafaranga biba bitandukanye cyane no kurwana n'intare yakomeretse duhereye wenda njyewe iyo ndimo kureba ikibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahoze yitwa Zaire cyangwa Kongo mbirigi nibyo iyo ndimo kukireba njyewe ntabwo ngihera uyu munsi wa none ngihera nk'aho ari ibisigisigi by'abakoloni twese twaciye mu ishuri nawe wize itangazamakuru nanjye n'iryo nize nagiye mu bubanyi rusange ariko hari akasigisigi k'amateka n'abanarize rimwe na rimwe n'umuntu ushaka kumbwira ko ndimo gusesengura ntabwo mbifata nk'ubusesenguzi ahubwo ngiye mbifata nk'ahari press review cyangwa se wenda njya nkunda ubundi YouTube cyane nkunda gukoreraho cyane ibiganiro ni Simbi TV ya Murungi Sabe nako yacu twese kuko ibu ntabwo wavuga rega umuntu buriya ukunda kurwana n'ikibazo ndaza kukigarukaho umuntu buriya ukunda kurwana no kugira ngo channel yawe iveho Primo Media TV iveho byanze bikunze burya abarimo kurwanya abanyarwanda cyangwa se bakunzi bakunda ibiganiro byawe kuko burya ntawe ukora nk'undi kuko nari nye editorial ziba zitandukanye rero iyo turimo kuganira na Sabe ku Isimbi tuba tuganira cyane cyane ku bintu biba byaragiye bitambuka by'umwihariko tureba ku biri current ku bitambuka ako kanya cyane cyane muri icyo cyumweru ari byo twita ngo ni ikiganiro makuru ese ni iki ni ibihe biganiro no gutambuka ngo tugeze ku banyarwanda ayo makuru rero iyo ndimo hariya ntabwo njye nifata nk'aho ndi umuntu w'umusesenguzi cyangwa se umuhanga ku bya politike cyangwa se wenda nk'inzobere hahandi umuntu afata ikaramu akandika ukaba wajya hariya ngo uhangane uvuge ngo njyewe nanjye ndi umusesenguzi nk'uko tubona abandi bantu yicara hariya akavuga ati njyewe nsesengura politike nsesengura ekonomi nsesengura ibindi bitandukanye byose byubaka igihugu nk'uko tujya tubona ba dogiteri rusaba bigenza oya twe tuba tucyubaka kariyeri ariko nanone ntibiba bisobanuye yuko natwe event ziba zirimo kuba tuzibona iyo rero njyewe ndimo kureba ibibazo byo muri Kongo ntabwo bitangira none ahangaha nk'uko nabikubwiye mbibona nk'aho hari ibisigisigi by'ubukoroni mu mwaka w'1960 ndatekereza yuko byari muri June mu kwezi kwa gatandatu
ku itariki 30 ntekereza yuko ari bwo Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo Kongo mbirigi ari bwo yabonye ubwigenge hatorwa Joseph Kasavubu atorwa nyuma ngira ngo y'imyaka 5 nibwo hagiye mu Mobutu Sese Seko ku ngwendo wa Zabanga Marshal imigireho ye ntago turi buyigaruke ahubwo turareba ubutegetse bwa Mobutu ubwabwo bwaranzwe n'iki Mobutu Sese Seko ajyaho 1965 mu Rwanda twe dufite president witwaga Gerigora Kayibanda sibyo Gerigora Kayibanda iyo usomye ibinyamakuru cyangwa se n'indi bitabo bigiye bitandukanye ndetse ukaba wanasoma n'ibitangazamakuru nagiye nshishamo amaso nka za New York Times bagaragaza neza yuko Mobutu Sese Seko yaba yaragize uruhare cyane mu iyimiko ryanjye kwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda y'icyo gihe nyakwigendera Juvenal Habyarimana perezida wayoboye igihugu nubwo leta ye yaranzwe n'itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi nk'uko ubushakashatsi bigaragaza ko mu mateka y'u Rwanda ni umuntu ugaragaramo cyane uruhare runini guhera mu 1973 kugeza mu mwaka w'1993 tariki 7 Mata iyo rero ureba iyimikwa rya Perezida Habyarimana usa nk'uko babivuga niba Mobutu yarabigeze mu ruhare byanze bikunze turimo turagenda dukurura ya shene ya gahunda y'imiyoborere myiza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no mu bihugu bikikije twari dufite mu Rwanda ikibazo cy'impunzi zari zaratangiye guhunga mu mwaka w'1959 bamwe bakavuga ngo bahungaga Repubulika ariko twe ukuri ko kugaragaza yuko abahungaga bahungaga ubwicanyi bwakorerwaga abatutsi icyo gihe bahunga u Rwanda abenshi harabagiye Kongo muri Kongo harababaye zabibwe harabagiye Burundi za Mushiha sibyo nyuma rero yimikwa rya Perezida Habyarimana bavuga ko Mobutu yabaragize mu ruhare ate ushobora kuvuga iyo bakubwiye ngo u Rwanda rugira uruhare muri M23 ngo rushyigikira M23 wa umuntu akabikubaza bisobanura ute ubivuga niwe wabisobanura exactly ariko birandikwa aha byowe tubwire nyine uko yagize mu ruhare ikintu cy'ambere ibinyamakuru byinshi ndetse n'abariho icyo gihe ndetse n'ubushakashatsi bwinshi bugaragara yuko Habyarimana ari petit frère wande wa perezida Mobutu uramutse mbaje ngo ate twe turebera ku bisigisigi mu mwaka w'1975 mu kwezi nibuka mu Rwanda habereye inama ibere Rubavu ku Gisenyi iyo nama yarimo perezida wa Repubulika y'u Burundi bamwitaga Jean Baptiste Bagaza na perezida w'u Rwanda ariwe Habyarimana iyoborwa na perezida wa Zaire Mobutu iyo nama yashyiragaho uyu muryango wa CPGL muryango w'akarere k'ibiyaga bigari ndetse ugenda ukora n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye birimo banke birimo ikwirakwizwa ry'amashanyarazi kandi ibyo bikorwa byose bya CPGL byagiye bigira ibyicaro muri aka karere uyu munsi wa none CPGL irahari iragaragara kuba rero byarabereye mu Rwanda ntibibera ahandi icyo ngicyo nayo n'indi fact ikindi cya kabiri twibuke ejo bundi mu mwaka w'1990 tuzi neza ngira ngo ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa 11 niba ntibeshye mu mwaka w'1990 tuzi neza yuko ingabo z'abazayirwa ibyo zakoze mu Mutara ngendabizi ugeze zacyabayaga ugeze aho hako mu maranshi aho bitaza hino ya za Rukoma hangaha uwambutse ukagera za Gabiro tuzi icyo abazayirwa bakoze hariya ndetse bagerageza ngo barebe ko bakumira ibitero by'inkotanyi iyo nayo ni fakt umuntu ashobora kugenda nagira ngo usubize icyo kibazo naho ibyo ngibyo byo kuvuga ngo yasapotinze ubutegetsi bwa Habyarimana gute byo hari n'ingendo nyinshi zigaragara zagiye ziba zinandikwa no mu bitabo Perezida Habyarimana yagiriraga muri kiriya gihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo Ibadorite aho icyicaro cya bahita muri Provinsi ya Equatorial nuko rero facts nyinshi zirahari zigaragaza neza yuko harimo imikoranire myinshi cyane ikomeye indi fact igaragara ni intambara ya Kongo anyway icyo nashaka kugarukaho cya gihe cya mbere ntabwo nshaka guhita mpera ku bibazo bya M23 ngo ibyo byabimeze nko guhera ku mashami y'igiti
utahereye mu mizi sibyo M23 yo ifite impamvu yo munsi wa none ariko zishingiye cyane ku mateka yayo umuntu wakase mipaka niyo he mu kibihugu byacu bya Afrika kuko niba ushobora gukata reka nguhe nk'urugero umuntu yakase mipaka wa Uganda n'u Rwanda akagukata akoresheje umuvumba n'akagera ndashaka kugwiza kuri yuko hari n'uyu munsi uzagiye uzahaguru kugiye ugenda provinge uhagarare hano hakuno aho bitazanya bwishongweze uzasanga hari umuntu ufite urugonya bwishongweze hano rafite hakurya gashenye byaragoranye ejo bundi muri za covid ndetse n'igihe imipaka yarifunze byari bigoranye cyane kuba umuntu atabasha kwita ku rugo rwe ruri Uganda ngo ntanite no ku rugo rwe ruri mu Rwanda abanyarwanda benshi ashobora kuba yakambuka hakurya kankawarage yamara kuyiraga kayizana mu nda sibyo so ibyo ni bisigisigi by'amateka wakase hakuno ibihugu byose bizengurutse Kongo Ibihugu byose bizengurutse Kongo bigiye byose bifite abantu bafitanye amamuko bafitanye inkomoko n'abatuye muri Kongo. Hari ubwoko bwinshi ntazi ntigeze nagerageza no kwexplorina umbumenye ariko nk'abanyarwanda byanze bikunze dufite Rwanda abanyarwanda kandi bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda hakurya muri Kongo. Ni kimwe no kuri side ya Angola. Yego. Hari abanyekongo baba muri Angola kuri side yo hirya ku mupaka n'abanyangora bo muri Kongo na Central Africa ndavuga kuri ibi bihugu byose bikikije Kongo. No kuvuga ngo buriya na Uganda igira abanyasomalia amene na Kenya nayo igira abanyasomalia sibyo kandi bafite ubwene igihugu bafite indangamuntu ariko ubona neza umusatsi wabo n'imiterere ari y'abanya South Africa amene abanyasomalia nawo muri iryo katwa ry'imipaka rero ntekereza yuko encadrement yabo banyarwanda ubwayo kugira ngo bayegereze igihugu cya Kongo ubwacyo imyakirire yabo ntago yaryoshye cyane ngo ibe myiza kugeza ku rugero byibura umuntu ashaka kuvuga yuko ihuriro ryabo ryaba ryariyumvishwemo ndabihera kuki abanyamurenge benshi bagiye urabizi neza yuko abo banyarwanda fone bajoyinze igisirikare cy'Inkotanyi bagize n'uruhare muri genocide bagize n'uruhare mu guhagarika genocide yakorewe abatutsi niba baragize uruhare mu ihohorwa ry'igihugu cy'u Rwanda byanze bikunze hari ingengabitekerezo ya siyasa bari bafite byanze bikunze iyo wumvisha ibiganiro by'umugabo w'umukoroneri mu gisirikare cya FRDC witwa Bisogo ntabwo ngunze amakuru ye ariko byanze bikunze buri ubwo bataramutangaza ariho nagushaka kugenziramo yavuze neza yuko baba ba Mustafa na bagakunze bari abareti bose bagiye batambuka bagiye bakunda kubaza inzego ngo ndavuga high command z'igisirikare z'u Rwanda icyo gihe zikiri mu ishyamba babaza bati se ibibazo mu Rwanda natwe kabyo dufite ubundi twebwe bizarangira bite bakirwanira mu ishyamba ari abanyarwanda fone bo muri Kongo bakabaza RPF bakabaza RPF bati twebwe turabakongomani turi kubafasha kubohora impamvu zanyu zirumvikana ariko twebwe ntabwo tuzagomana na twe bizagenda bite twebwe kibibazo dufite bimeze neza nk'ibyanyu twebwe bizagenda bite uzareba iki biganiro bibiri uwo mugabo yavuze witwa Bisogo Koloneli Bisogo niyo yarimo kugaruka ku mateka y'ibohorwa ry'igihugu cy'u Rwanda avuga ziriya nzira zose inkotanyi zagiye zinyura mu rwego rwo kubohora igihugu no guhagarika genocide avuga za ntongwe akambuka mu ruhanga akaha kubwira ukumva koko yuko ari umuntu ufite facts buriya mu Rwanda ntabwo dukunda kugaruka kuri aya mateka ngo umuntu ajye mu gitangazamakuru avuge urugamba yahuye cyo kora keretse rutagengwa rutagengwa aravuga byatera ati barandashe ariko na Fand James ajya akunda kubitanga mu biganiro urumva ko hari mu selection ntabwo ntabwo umuntu wese idumu iyo ni siyasa nyine ni harya buriya siyasa umuntu yayisobanura neza mu Kinyarwanda gute ni ingengabitekerezo nayo umuntu ayivuze gutyo umuntu ashaka kugaragaza neza yendeye genocide ariko iyo ideology yo kubahana cyane of command n'iki ibyo ngibyo byose abo bose babivanyemo twibuke amasezerano yahuje uwari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda uwari umugaba mukuru w'inyeshyamba RPA bitanwa n'amasezerano y'insere yahuje Mobutu n'ubutegetsi bw'u Rwanda ndetse n'inyeshyamba zari za RPA ushobora kuvuga amasezerano katabereye ahandi ariya mbere ko yabereye hariya
hakajya wenda n'amasezerano yarusha uragenda ureba agakwate cyangwa uragenda ureba ubufatanye partenariya yari hagati y'ubutegetsi n'ubundi mbabarira nuko tugenda dusatira ku kibazo cya M23 ikibazo cya M23 yananiwe ikintu twavuga cyitwa encadrement kwisanga ku butaka bwa Kongo abakongomani ngo bumve nk'abakongomani bwa byaranze kubera imico itandukanye niba mu mayima yacu yahangaga utarajya ku mico ni gute bazabumva nk'abanyekongo ari ba bantu bazi ko bari mu rugamba rwo kubohora u Rwanda banabazaga bati se twebwe ko impamvu mu Rwanda yumvikana natwe bizagenda bite ubwo abo bantu bagiye mu rugamba rwo gufasha igihugu inyeshyamba kubohora igihugu ubu bakaba bari gushinjwa ko nabo bashobora kuba bari kubashyigikira ngo ya mpamvu bisogo yavugaga igerweho kumva abo bantu nta similarity ntabwo uyu munsi wa none aribwo urugamba rwo gushyigikira Kongo rwabarubaye kuko twagiye tubona intambara ari Kongo ya mbere na Kongo ya kabiri ntabwo nshaka kugwa mu mutego koza kuvuga yuko Rwanda rushyigikira M23 aho ngaho nabangiye kukubeshya ariko ngiye ndaza kugaragaza ibyagiye bitambuka ko amateka yo ntagabeshya arabitwerekana ndetse n'ibintu birandiko bikanagaragara ndetse tuzi neza yuko na top general James Kabarebe yabaye umugaba w'ingabo hari ibyo nibyo byose biragaragara tuzi neza ko Kongo ya mbere abanyarwanda bambutse bagatera Kongo bafatanyije na Uganda n'Uburundi n'Uburundi buri musubiza icyo gihe utekereza neza yuko atari inzira nziza yo guharurira ubutegetsi bwa Kongo bafasha ADF sitwaga ADF ya Kabila bayifasha mu rwego kugira ngo ibone ubutegetsi yimi ku butegetsi ndetse yuko nyuma nyine byaje kuba isosi Kabila akagira kihinduka abamufashije n'iki kugeza nubwo nawe atabarutse nkuko na perezida wa Zaire nawe muri za 97 nawe yaje kwitaba Imana agapfa ariko yishwe na kanseri sibyo ariko yarasumbirijwe igihugu cye cyari kiri mu majye nawe cyagiye mu majye n'ubundi cyaramaze gufatwa hari uburyo abanyarwanda bavuye muri Kongo izo ntambara zose no gutotezwa kose kwagiye kubaho ntabwo ushobora kuvuga yuko leta ya Kongo yagiye ibura amahoro uyu munsi gusa niba abasirikare ba Kongo umuntu ashobora kuba tuvuga wenda umuntu ashobora kuba ari mu gisirikare cya Kongo uyu munsi wa none nyuma y'umwanya nk'uwo guhumbya wajya kubona kamona mu bikorwa byamagana cyangwa se wenda byamagana reka bari kumvuga cyangwa se biharanya guharanyira byumva yego ukamubona mu bikorwa biharanya urwego runaka cyangwa se ubwoko runaka icyo gihe ntabwo icyo gisirikare kiba ari icyo igihugu icyo gihe gisirikare kiba ari cyamaze kuba deja iki gice kimwe reka nguhe urugero rwa hafi igisirikare iyo urebye igisirikare cy'u Rwanda biragoye cyane ko ushobora kumubona mu bikorwa bifite aho bihurira n'umuturage keretse nko mu muganda ami week no kuvura abaturage MC Citizen Outreach n'ahandi nuvuga ngo bo bamaze kusobanukirwa inshingano zabo zo kurinda ubusugire bw'igihugu n'ibindi hanyuma izindi nzego zigakemura ibindi bati natwe reka tumenye iby'inkiko z'igihugu so kugira ngo uzabone umugabo w'umusirikare mu kindi gihugu cyangwa se umugore w'umusirikare mu kindi gihugu ari mu myigaragambyo ngo yo kwamagana igihugu runaka cy'igihugu busugire cyangwa se icyo gihe ubwigenge bw'igisirikare ndetse n'ubwigenge bw'imiyoborere buba bugenda bwatakwa ndetse na gahunda y'imiyoborere igenda yangirika cyane kubera ko niba umuntu ashobora kwambuka nta oda afite y'igisirikare akaza karasa inzego z'ikindi gihugu icyo gihugu kikakwihorera nuko kiba cyazanye mu bwubahane ku kibazo cya M23 rero kugira ngo gisatire n'ubutegetsi bwa Tshisekedi akenshi na kenshi urabizi neza ko Tshisekedi akijya ku butegetsi asimbuye ubona yuko na Kabila ntabwo yigeze agaragaza nkaho atabaniye igihugu cy'u Rwanda cyane ntekereza yuko yagerageje ugereranyije n'aho ibibazo uyu munsi bigeze bya Kongo kuko twambonye ama operation menshi cyane akomeye yabayeho nka za umujya wetu wanugira ngo zabaye ebyiri ngira ngo zose ukabona ziragenda zigerageza guca intege umutwa wa FDLR iyo rero rebo uyu munsi no kubwa Kabila Joseph bamwe mu bagize FDLR baratahutse icyo gihe benshi abandi izo operation zigenda zibaca intege zigenda zibaca intege ejo bundi nibwo wabonaga ko ibintu byo muri Kongo n'u Rwanda birimo kugenda bikemuka
icyo gihe nibwo zanzozi za bisogo zagendaga zigerwaho n'abagenzi be abitangiye iki gihugu byanze bikoze bitangiye igihugu nyine babemeye kugipfira abaguye muri rwa rugamba rwa Kongo ya mbere n'iya kabiri ababaye encadre mu gisirikare cya Zaire cya Kongo icyo gihe uyu munsi none wabonaga yuko ari bw'inzozi zigiye kuba impamo niba impunzi zimaze imyaka irenga 20 zitari mu gihugu icyo gihe umwana uvuka muri zo mpunzi yitwa umunyagihugu kandi bamuhindanga mpunzi kumva uwo mwana ukurira aho ngaho rero kandi akabazi neza yuko asoma ibitabo agira gute uzasome aba liberators bo muri East Africa usome nabandi bose bo mu bihugu bizengurutse Africa abenshi bagiye bakora basoma ibitabo umwana ukamuhe mu Rwanda abantu bariga hasheri igisha abantu umwana agakora zineza yuko afite igihugu adafite mu burenganzira kandi teka niteka zineza yuko azagita hamwe umwana azakura n'ubuhe mutima ndavuga ngo politike yo guca ubuhunzi abakunda kugirana ibiganiro benshi bagenda bagaragaza neza yuko ngo impunzi yafashe intwaro ntabwo ibikiri impunzi ahubwo se alternative yindi bisigaye ni nta yindi bisigaye ibisigaye ni imwe gusa ni ukwirwana nitwirwane bigaragaza rero gute bigaragaza ko M23 perezida Tshisekedi akijya ku butegetsi hari amabanga menshi yagiye agaragazwa nyuma yagaragazaga yuko M23 yagiye igirana ubuhahirane na perezida Tshisekedi aho imigenderanire n'inama bakagira yuko ngo hari na nibyo bemeranyijwe biri behind the curtain bo bati numana mu kugeza ku butegetsi nyamuneka kuzatugirire gute urumva ibyo byo ari byose ari nabaga babigize mu ruhare kuko ndutekereza yuko Tshisekedi mbere nubwo yari umuntu woroheje Tshisekedi nawe muri Kongo ntabwo yari yoroshye ari nk'aba bamuyize Katumbi barimo guhaganya uyu mugabo witwa Tshisekedi fils ntabwo byari byoroshye rero nawe nutekereza yuko kumwegera byari igikorwa cyoroshye hagati aho habaga habayemo diplomasi niba M23 yarageze gutya ikavuga itereka duhungire Kongo abandi bahungire mu Rwanda bakabatwariyo za Kibungo igenda ryabo ntago bagiye ngo bicare ngo bifate gutya ngo bavuge bati igikorwa kirarangiye Kongo igiye kubona amahoro kubera yuko M23 itakiri muri Kongo ariko twagiye tubona abantu benshi bicwa b'abanyamurenge by'umwihariko abari mu bwoko bw'abatutsi bicwa ibyo ngibyo rero ntago niba barimo bica so wanyu bakaba bicwa mu vindi imwe icyo gihe ya mpunzi sahiri iraza gutekana kandi bo yereka nkubwire karinije buriya umuntu wese buriya ngo utagusya bwitomera buriya uri kuri tele niwe ushobora kukubwira ububabare arimo guhura nabwo kuruta uri ahangaha niba harimo kubitotezwa inka zawe bakazirya bakakwica bakajya batakwicira abawe byanze bikunze uri ahangaha wenda meze neza mu gake nubwo ari mu buhungiro ariko aravuga ati wafite umwanya wo gutegura iyo ntambara ufite umwanya wo kwitegura ntiwanamenya n'aha naciye kuko umuntu rega ni nk'uru uruhitirizo urushinge badodesha burya ahantu ashobora guca none se aramutse asimbutse umupaka ko tujya tubona imipaka yacu itangirwa n'ibuye umuntu akabusima akajya hakurya hano bamurasa ni ukuvuga ngo itegurwa kenshi ry'intambara ni igikorwa kigari cyane kandi kiba cyateguwe kandi ntabwo gitegurwa n'umuntu umwe nawe ungana kuri M23 rero nanone M23 twigeze imbere hari ibikorwa byahuje perezida Tshisekedi na perezida w'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame byinshi twarabibonye nyakubahwa perezida w'u Rwanda agiye muri Congo ndumva cyari mu gikorwa cyo guherekeza Etienne Tshisekedi. Babare ibyangijwe n'iruka ry'ibirunga. Ejo bundi nabwo ariko nduvuye mu hangara witabiriye nawo. Wo guherekeza Etienne. Okay gushyingura. Gushyingura. Okay yego. N'ejo bundi nabwo twarabibonye ibyangijwe n'iruka ry'ikirunga. Ariko buriya wenda si byo gusa. Reka ariko tuvuga. Kuko ntago. Ni byagaragariye abantu. Byagaragariye abantu ni byatangajwe. Buriya abantu iyo banahuye nk'uko nguko hari ibyo twaganiriye inyuma ya kamera. Ariko hari n'ibyo natwe ubwacu turimo kuganiriza abanyarwanda bisanzwe umuntu aba yanayunguriye mu rwego kugira ngo bitaba poison bitaba byagira no gusabotaginga n'abagukurikira kuko buriya iyo nk'ubu tumwe kuganira umuntu aba agenda akurikira umurongo we rwo kugira ngo abanywanyi bawe bakomeze kunogerwa n'ibiganiro byawe nawe perezida rero Felix Tshisekedi agirana ibiganiro n'u Rwanda byanze bikunze twagiye tubona mu binyamakuru bitandukanye yuko muri uko kubonana hari n'ibiganiro byagiye bihuza na His Excellency Paul Kagame bigarutseho ubwo mwirahira Diasabe na Dr. Eva mwirahira nabwo yagaragaje yuko hari inzego zavuye mu Rwanda z'impunzi
M23 zijya kubonana n'inzego za Kongo. Byumvikana neza ko igisubizo cya nyacyo ari ubushake buke cyane mu gucyura impunzi. Ibyo ngibyo rero cyane cyane bikorombereza impunzi. Ibanga rero rikomeye cyane kuri iki gisirikare cya Kongo rishobora gutuma habaho no gutsindwa cyane uburyo bukomeye ni igihe buryo weguye intwaro ukajya guharanya umuturage. Cyangwa ugashyigikira abicwa umuturage. Ni ukuvuga ngo wowe uri mukorombereza aba bandi mu Rwanda. Bo bakurwanya bameze nk'intare yakomeretse. Uyu munsi rero wa none aho situation igeze. Nihuse cyane. Aho situation igeze. Igeze ha hantu umukongomani urumva ushyigikiye igice runaka Kasai cyangwa Katanga ashobora kuba yagirana ibibazo n'undi mukongomani wo mu kindi gice. Twabonye inyandiko nyinshi hano mu Rwanda za community y'abakongomani baba mu Rwanda bavuga bati turashimira leta y'u Rwanda yuko byibura twebwe itarimo kuturwanya. Turababona hano hanze baceza za rosti n'ahandi bameze neza kandi turanabakunda abakongomani n'inshuti zacu tujya no mu bitaramo byabo buriya abakongomani uzaba babaza ibindi. Umuziki wo ni ikintu cyabo sibyo ni ikintu cyabo rero icyo ariko nacitse kandi yavuze ko abanyekongo n'abanyarwanda nta kibazo ari president Kagame n'ubutegetsi bwe none se wabivuga gute ibigegeranyo bigaragaza itorwanya bijyanye kwa president w'u Rwanda bigaragaza igipimo yatoreweho ubwo bamutoye icyo gihe none se ni gute nagera mu kibazo na so hanyuma wowe ugasigara ntago bishoboka cyane se gatozi ntago ari cyaha Nagaricha, uvuga ngo Perezida Kagame ni Perezida w'Abanyarwanda. Sibyo? Ni Perezida w'igihugu cy'u Rwanda. Bangu ni Perezida w'Abanyarwanda. Bura dutegetswe no kumwubaha kabone nubwo utamukunda. Yego. Kuko na Zidane watwaye Champions League eshatu zikurikiranye, sibyo? Ntekereza ko abafana ba Real Madrid batamukunda. Niko bimeze. Rero kumukunda ntabwo ari itegeko, ariko ikingenzi nubwo kumukunda atari itegeko utegetswe kumwubaha. Kubera yuko ubwo ni perezida w'abamutoye n'abataramutoye ari hamudurirahe abamukunda n'abatamukunda ari hamudurirahe. Ni ukuvuga ngo icyo nshaka kugaragaza ni iki rero icyo nshaka kugaragaza ni uko aba kuba perezida w'igihugu cy'u Rwanda wavuga ko abanyarwanda bo ntacyo bagutwaye ikibazo gusa ari perezida wabo rero bamaze kugaragaza yuko igihugu cyose muri rusange none si igihugu kivuga ngo uriya n'umwanzi w'u Rwanda kandi bazi neza yuko uwo wanga ari we kabinete wanga iyo ari yo tegeza ko bagira bate muhurugiro rwa hafi FRN zitugaba ibitero mu Rwanda byaba ibyemezwa n'abayirwaniye byigeze byataka presidency y'u Rwanda oya bitaro byo mu kinigi se byatatse umurenge cyangwa karere byataka abaturage so nubwo ngo iyo umuntu ashaka gukora mu jisho ryawe akubita umwana wa urushyi ubwo nanze kuvuga yuko nanze kugenda nyamara nuvuga ngo rero ntabwo ushaka kuvuga ngo ngabanyarwanda icyo gihe ahubwo urashaka kwangisha ubutegetsi rubanda ikibazo cya M23 rero perezida Tshisekedi ishobora gushingira ku bitangazwa n'abandi hari ikintu cya mbere igihugu kiri mu majyi burya ntabwo kibasha gutegura amatora ntabwo kibasha kuyategura kandi iteka burya inyota y'ubutegetsi burya nta kintu itagukoresha n'inyungu zinyuranye inyungu zinyuranye muri Kongo zirahari Kongo turayizikize munsi kuruta hejuru sibyo kandi bazi neza yuko Kongo hari n'ababivuze b'abayobozi bakuru bati Kongo imikirire yayo Kongo ibyayo bikiza abakora abakongomani sibyo icyo navuga rero imitwe y'inyeshyamba iri muri Kongo ni ringirida w'ibibazo bya Kongo kuko sabotegeza arizo zose zishyira mu kaga ako gace kaba karimo ibyo iyo mitungo kamere iyo rero umuturage uruhaturiye utari manipo ushobora gufasha abo bantu gucukura iyo mitungo ya Kongo byange bikunde arwana no kugira ngo ahashyire imidugararo siko bayita ahashyire intambara hajye mu bibazo hanyuma abicukurire ibyambuka umupaka ibyambuka mu ndege hanyuma umuturage wo hatsikirire impunzi hano mu Rwanda zigwire muri Kongo zigwire sinzi niba wagera Nairobi habamo Kenya ni komini Kongolese community nini cyane mu Kongo man dashaka no kuvuga yuko ngo ari umunyarwanda reka ugati nyendo mu bijabo so ikibazo cya Kongo kugikemura no kwicara hamwe amoko yose akomoka gashyira hamwe bagasenyera umugozi umwe buri Rwanda rwisanye rwarasandaye ariko baravuga bati ntabwo dukwiye guheranwa n'agahinda dukwiye kwicara hamwe tugasesa ibibazo nkawe njya nkunda kubiganira n'uriya mugabo tujya tuganambwe ibibazo byawe ntabwo mbizi njye ntabwo mbizi ariko ikiduhuje ni umurimo no kubaka igihugu no kuganira ushobora kutugirira inyungu ntabwo nitaye kumenya ngo uri umuhutu cyangwa uri umututsi ntabwo nitaye kumenya ko ibyo nta kintu byatuma rero kuko urwanya ntabwo ndi bufate inka zawe ngo ni inzira ijya suye umunsi zigashije nzarya iki
ninza gatema ibigori byawe se cyangwa nkasenya ibyawe inzu yawe wagezeho biramarira iki se kunari bona ibemo ejeje ubundi ubutigicuso bushobora guhinduka muri ibyo bihugu byimakaje politike cyane cyane yo mwiryane hanyuma ugasanga turimo turarwana ibisigisigi byo kugarura umubano mwiza hagati y'abaturage gusa none ibikorwa by'iterambere bikadindira biragora rero cyane nuvuga ngo kwicara hamwe kwa moko atandukanye muri ko ngarengije ari menshi cyane ntibuka n'umugana na imitwe yitwaje intwaro yose kicara hariya ikumvikana iki gikorwa gihari East African Community n'amasezerano y'u Rwanda nta kintu gikomeye azafasha leta ya Congo wowe ubwawe Congo man utabigeze mu ruhare kubera ko East African Community yo izaza ibahuze nk'uko Nyerere yahuza u Rwanda na n'inkotanyi cyangwa se n'impunzi z'abanyarwanda inkotanyi zafunguye amarembo inkotanyi bakazita Bagande bakazita Inyenzi sibyo ariko zafunguye amarembo kanyarengo araza rezo ndaraza n'abandi bose baraza n'abandi bose baraza barinyumba baraza barwigemo baraza abantu bose barahaguruka bahagurukira hamwe umuhutu umutumututse bose barahaguruka baraza uyu munsi bananubatse igihugu cyabo byagenda bitagenda ariko nta muntu uyicwa nta muntu uterwa ubwoba nta muntu umwe serivisi kubera ko hari ibyo kuzura no kuvuga ngo rero ibihugu byacu bikwiye kwigira ku Rwanda by'umwihe wenda ntibige byose kuko ibihugu biba biba gifite cyane cyane ikibazo cy'ubukene n'iki ariko byagakwiye kwiga umubano byibura muri uwo mubano bashyire hamwe bicarane bahuze iriya mitwe yose Rwanda ndetse na East African Community forces n'abandi bose bashobora guhuza kiriya gice ntabwo gufata bakaguhereza kibumba bizatanga amahoro kuko n'ibinyamakuru nawe mu kanya bazunyereka yuko nayo mbona tutavuye Burundi kandi kuko ari nawe ntiwahava Burundi urumva kubera iki njeje bwo nabwo kwizera yuko East African Forces structure ngira zikagera gute zikayihereza FARDC so igihari rero no kwicara hamwe bakarebera hamwe icyazana amahoro muri aka karere kacu kuko Congo buri gihe idafite amahoro abanyarwavu ntibahaha iyo Congo idafite amahoro abanyabukavu ntabwo bahaha n'abarundi so ni ukuvuga ngo ibihugu byacu ni ibihugu bibanye bikwiye kubana neza cyane umunsi wano n'ubizi komisiyo twa dufite ibibazo mu Buganda abanyarwanda bajyayo no Burundi desembe no Burundi desembe imunsi none biro yakimuka akavuga ibya Congo so dukwiye nanone kwiga uburyo rushaka kumana ariko menya aka karere gasho bidashoboka ko kabaho nta mivurunganirimo kuko kuva nakamenya iyo bitari u Rwanda na Congo yari u Rwanda no Burundi iyo bitari u Rwanda no Burundi yari Congo na menya kano karere kadashoboka kubaho gateka na Uganda na Kenya nabyo ukazi gatekanye nibwo umwaka umwe oya rwose ya ndibuka sore gatoya ndumva mudutari muri 2025 yanamigiye yabereye niba ntibeshye nigeze ni oya apani yansere ahubwo ya yindi yashyiragaho CPGL yego ya communauté économique de pays de Grand-Lac yego ni ku itariki 2026 nibwo bateranye na nabirebye hano nuko rero uyu munsi hano ni karenjeje kuri natuke sabanyarwanda bitubere isomo none se raki iki cya M23 ndimo ndibaza iki cya M23 kugeza ubu ngubu baravuga bati irimirarwana n'abacanshuro tukumva igihugu nka Turikiya ngo cyahaye leta ya Congo ibikoresho byo kurwanya imitwe irimo na M23 ariko ku rundi ruhande tukumva ngo amasezerano y'u Rwanda amasezerano Nairobi mu kanya tukumva ngo leta z'umwe za Amerika zirasaba RDF kureka gushyigikira M23 mu kanya tukumva raporo ya Loni ngo yagiye hanze mu bitangazamakuru itara ibi bintu ni ibiki combination y'ibi bintu ibi bintu ni ibiki bihugu by'amatsi bihugu by'iteka biruma bihuha mu minsi ishize Blinken urabizi ko ari mu Rwanda igisubizo yatahanye nawe urakize urebye ibibazo by'imbatura umugabo byari bimuzanye byari bibiri twari twiteze ko azaza atwara porosesi abagena ntiyamujyanye ikindi cya kabiri yagombaga kuza n'umundi abuza u Rwanda gushyigikira M23 icyo gisubizo nacyo ntiyakijyanye kubera ko yakurijweho rwose ku mugaragaro bamubwira bati nyamu namenye ibyawe ibyo twebwe by'udushinja by'uruhare kugira uruhare muri M23 no kugira uruhare mu mutekano mu cya Congo twebwe ntabyo tuzi ibyo nta bibazo n'iby'abakongomani bimenyewe n'abakongomani babo mu minsi ishize rero arongera aravuga ati nyamuna turasaba Congo kudakomeza kugirana ubufatanye na FDLR icyo gihe nabwo haba habaye mu kwivuguruza ni ukuvuga ngo baha cyangwa se ururire bwo byanga bikunde rero na biriya bundi ni refueling nukongera
umuntu yavuga ko ari nko kumena essence cyangwa petroli mu muriro suvuga ngo n'ugihara ahubwo igihari ahubwo kinakomeye cyane kandi ntago ibintu bihugu by'amatsihugu byabinaniwe ahubwo nuko bize inyungu bikuramo ubwo umuntu buri yabavuze bati muze turebe ko tubigenza bakicara hamwe ariko na Kongo nayo bwaye kabigeramo uruhare n'abantu bayo n'izo nyeshyamba zayo erega izo nyeshyamba nazo ntutekereza yuko zikeneye n'ubwo butegetsi buriya sugize mu gaciro utekereza yuko ari bwo bakeneye cyane buriya mu byo bimirije imbere bakeneye kugera kuba perezida bo baravuga bati dukeneye ikintu cya mbere muducyurira abana batahe baze mu gihugu cya Kongo Kongo bayigire mu burenganzira yewe n'uwiyamamaje muri ako karere cyangwa yamaza mu butegetsi runaka no mu gisirikare twagira ijambo natwe nk'abakongomani ko kuvuga ikinyarwanda ntago ari cyaha ntabonye ejo ndo bahuragura gase ngo ameze nk'abanyarwanda cyangwa ari muri ikinyarwanda kandi yambaye imyenda y'iki niba abaturage batabasha kubaha abasirikare subwo ngo bazuha perezida wabo ejo bundi twabonye ikibumbano cya perezida Tshisekedi aho cyari kiri abantu ngo bashyigikiye Moise bagikubise hasi bagihuraguye bagishwanyaguje igihugu rero kiri mu bibazo nk'ibyo ngibyo ubwacyo n'iterambere riragorana niyo mpamvu ababikeneye ababishoboye bazajya munsi nyine bakizamurira ariko bizamurirayo bagafata indege bakagenda hanyuma ejo bakajya basohora ibyegeranyo gusa Roni yasohoye n'ubuse ntabyabindi nyine bavugaga basohoye raporo ya mapping report urumva bakavuga bati u Rwanda rwagize uruhare mu bwicanyi n'iki byabere muri Kongo n'iki ba dokiteri Mukwege bakagumya basunika bagera bati dokiteri Mukwege igira gutyo ariko Mukwege akaba atagihari angavuga ati nyamuneka ubwicanyi burimo gukorerwa abavuga ururimi rw'ikinyarwanda by'umwihariko w'ubwoko bw'abatutsi ntibihagarare ntago ari byiza izo raporo akaba atazisohora ariko akavuga ati abanyarwanda murekere gutera inkunga M23 kuba wafata inifomu y'u Rwanda inyeshyamba imyenda zambara se imyenda bambara se bashobora no kwambara n'ibirere cyangwa bakambara ibyo bashatse mu Canganyika ariko bamaze kugera ku butegetsi bambara neza kandi ibi byose nibyo baharanira ubundi bakeneye ubutegetsi budahezwa kuko guheza umunyagihugu akenshi nawe urimo wiremera umwanzi hanyuma araki urabona M23 izemera kuva ku izima nk'uko igenda ibigaragaza ko uyu munsi iravuga ngo twarekuye Kibumba twarekuye Rumangabo ariko gahindukira ugasanga ngo bafashe Masisi bafashe Shasha kwibaza bararekura bafata iyo mikino n'imikino nyobake ntago ari M23 gusa twagiye tumenya ibitero by'inkotanyi byaje turega dufite amahirwe yuko dufite ingero za hafi twagiye tubona ibitero bya M23 bigenda bifata yewe burya na goma kari kabaye twarabibonaga yuko rwose byari mu marembere yo kujya mu maboko ya M23 ariko hari ibitero twagiye tubona cyane cyane nk'ibitero bya Rubiti ibitero bya 1992 ibitero bya Kaniga hehe byagiye biho kuri leta Habyarimana birimo gutesha umutwe jyasi n'ubutegetsi kugira ngo bujegajege bate umutwe nabo ubwabo bibure sibyo so rero ntago gufata nibyo nakubwiye ntago ushobora gufata umurenge cyangwa akarere ngo uvuge ngo ugahaye ingabo runaka ngo nurangiza wicara kuri zerebra ngo amasezerano wowe utageze mu ruhare utitabiriye ngazashyirwa mu bikorwa kubaha biruta ibitambo abatipe baravuga bati nubwo turwana tugafata ibice nubwo dufite imbaraga ariko turanabubashye ni mubyakire ariko natwe mubahereza ibyo tubasaba ukumva ko M23 ishobora kurekura Kibumba mu masezerano itigeze igira mu ruhare itigeze itumirwamo hanyuma ikagira gutyo oya ntabwo bishoboka ibyo byo rwose ntabwo bishoboka muvuga ngo M23 still kuva ikiri kuri buriya butaka iyo imitwe yakoranyeho buriya intambara idafite impamvu iragorana cyane iyo byagenze bityo iyo East African Forces ya izi ngabo za East African Community iyo zicaye hamwe zikavuga zitereka dushyireho umutwe udasanzwe wo kurwanya M23 bafata imbunda bakajya kuvita bagapigana bakarwana bakarasana hanyuma M23 igasubira inyuma kubera yuko buriya babiri bishe umwe birashoboka urumva barangiza bakavuga bati mwebwe ntimugire impungenge nimuhungire Uganda nta kibazo muhungire no mu Rwanda mukomeze muhunge mutange amahoro ahangaha ariko kuko iki gikorwa kitaba ni ukuvuga ngo iyi intambara iragoye intambara iragoye cyane ku buryo udashobora kwicara ngo uvuge ngo iyi ntambara ejo bundi ishobora kurangira iyi ntambara byange bikunde igomba kuzagira ikintu runaka isiga imana ijye iduteza ubugingo tuzabiganira nk'iki urabona izasiga iki iyi ntambara ntabwo izakura Felix Tshisekedi ku butegetsi reka bari cyo mpera nk'uko bari cyo bashaka kuvuga
ariko iyi ntambara izagarura uburenganzira bw'abakongomani bavuga urimo rw'ikinyarwanda mu gihugu cyabo kugira ngo bikunde niba kino gice cy'uburasirazuba bwa Kongo na cya gice cyo hepfo hariya za Bukavu kivuye amajyaruguru n'ikivuye amajyepfo byange bikunde aho byerekeranye hamwe ni ukuvuga ngo aho wa muntu yari atuye atekanye nakira na kare no mu bakorambere n'iyo mipaka bayikatana he no hera tuyatekanye n'umuntu azongera ahaguruka atekanye kandi ikibabaje nuko azasubira bene wawe n'ubundi bagenda bapfa uruhongo hongo twagiye tubona intambara zitandukanye no muri aka karere fata na Sudani urebe intambara za background uyu munsi none se byagenze bite byarangiye Southern Sudan twagiye tubona n'ibindi bihugu byagiye bibona zaba za Ethiopia na za Eritrea turimo turabona intambara ya Tigray na leta ya Ethiopia ntabwo ari intambara zijya zipfa kurangira kuriya ngo wumve ngo birarangiye byanga ibikuru iki murimo kurwanira azura ngo azufite impamvu kafite n'imbaraga ntacyo utagera niba nkumvise neza balkanization niyo izarangiza iki kibazo ntabwo mbizi kuko uvuze kivuye amajyepfo na kivuye amajyaruguru icyo mbona kizarangiza ikibazo ni ugutanga uburenganzira ku butaka bwa nyirabwo ntabwo hazabaho kuvuga ngo ubutaka bwa Kongo bwahoze buri mu Rwanda buzagaruka mu Rwanda uko mbibona ariko umukongomani uvuga muri Kinyarwanda azongera agire uruhare aho kuho akomoka kandi uri umuntu wese ufite ubumuntu uri umuntu wese wumva ko uri umuntu ntekereza neza yuko burya ubutaka gakondo kiba ari ikintu gikomeye ari nayo mpamvu buriya hari ibikorwa by'amajyambere niyo mpamvu wabonaga n'ibibazo bya Kangondo ya mbere n'iya kabiri by'abaga hano mu Rwanda navuga ati narahishyuye navuga ati yego warahishyuye ariko niba dukeneye yuko ujya mu buzima bumeze kuriya ukagira gutyo ukabigenza gutyo ntabwo ari topic turiho uyu munsi ariko umuntu buriya abarwana kuri gakondo ye ari nayo mpamvu ibara bya leta se ko ari ikintu gikomeshwa no kugukuzaho da wakurikiza leta yishe miliyoni y'abanyarwanda ibifashijwemo n'abaturage b'intagondwa bica abanyarwanda bica abatutsi barashira mu Rwanda hasigara mbarwa imisozi ukumva dufite uturere twinshi turimo imiryango yazimye leta aba ari ikintu gikomeye cyane so kumva ngo buriya gakondo y'umuntu runaka ihita yubashye ngo uyihe agaciro runaka byange bikunde backfires zikugarukaho igihari rero kizakemura ikibazo ari nacyo nakubwiraga ni uko umukongomani uri mahama umukongomani uri mu karere ka Gisagara umukongomani uri mushakisha muri uyu mwe nubwo bafite zimwe n'itangazamakuru ngo bana arakora remusi n'ujye babona abo tubana bane yande bafite ikarita ndangamunzi n'abandi abo bose byanga bikora hari n'abahungiyeyo n'abavuga bateye natwe turi abakongomani ariko kuko utabasha nyine kuba abantu b'umunyarwanda n'umukongomani kubera nyine inkomoko nkaho hakurya nyine aho ngaho nk'uko twatangaga n'izindi ngero hakurya ya za kibiriza aho ngaho muri za Burundi nabo bavuze bati nyamuni imipaka ntihagare bagakomeza bagahahirana akambuka hakurya akagura imyumbati undi akagira cyati co akambuka akigurira udushyimbo hano mu murenge wa hano hakurya aho za Bugesera aha ngaha mu twicara ba mitwe Nyaruteja bakakambuka na Bugesera ziri bajya kubona n'imodoka cyakora bambi ikintu nkundira u Rwanda burya tujye tunamenya no gushima iyo ugera ukigakubitana n'umuntu kenge mbibona ukabona umuntu atwaye ikamyo ku gisenyi ejo nari ndiyo ukabona umuntu atwaye ikamyo ariko ukabona akabendera ka Kongo iyo bintu ntabwo wakambukana ikamyo ngo ushyiremo ibendera ry'u Rwanda mu gihugu cya Kongo no mu minsi ishize ntabwo washobora kwambukana imodoka irimo ibendera ry'u Rwanda mu gihugu cya Uganda the same as Burundi ntabwo babiza mu Rwanda hari abanyarwanda hari sije sinzi niba wari urimo kubikurura neza mbabarire sinzi wenda ko ngiye ndimo kubifata nabo ariko urimo kubyumva hari somo bavanye cyane mu kintu cyitwa bino bintu by'imirwano idafite impamvu utekereza yuko u Rwanda se hatabayeho uburyo bwo konvesinga ushobora gufata umunyarwanda ukabiha umutungo mu gihe mujye mu myigaragambyo ngo yo kwamagana Kongo ushobora kumbwira ngo bamaganye umufaransa wangeze hagomba kuba hariho impamvu ifatika ni Rubavu ndibuka nigeze njyayo nsanga abaturage bari gusaba abasirikare ariko natwe mwarizi tukabatera amabuye ko bari gutera amabuye ntabwo bakwemerera bakabanza gusaba uruhushya abasirikare ati mwaretse natwe tugatera buriya no muri Kongo buriya haba habayemo iyi miryango yewe itari n'iya leta iba irimo kumobiliza naha mu Rwanda ndabizi ko hari imiryango nayo itari iya leta ihora ishaka kugira ngo byibura hagire ikintu gikorwa nacyo kishobora kubabaza abakongomani ariko ibyo bintu ntabwo byubaka sosiyete nubwo ngo u Rwanda rwo kubera iki perezida aravuga ngo iyo murebe ibibareba mugakora ibibareba mukita ku bibareba ibyo abandi mukabyihorera byanze bikunze nta kifuza gutera imbere none se ariko none se tekereza ko ikarya amasasu yabujije coga mu kubaho
kubera iki ariko Rwanda rero ramuka rugiye iyo iyo ministeri y'ubanye n'amahanga ikomeza kujya mu kwita mu bya mu za sabotage zo ku mupaka wa Rubavu petite barrière na grande hari kuba ikintu gikomeye cyane kijyanye nuko bahabaho ubushotoranyo ushaka kubaho direct bikaba byanangiza n'inama irimo kubera no mu Rwanda kandi ari inama mpuzamahanga n'inama yagize n'uruhare rukomeye cyane uyu munsi none hari abungenye muri nabo kambira ati nari ndi nahanga mu nama so I came back naragarutse ubu ngubu ndimo ndareba niba hari ikintu nakora hano mu Rwanda cyo gifite umutekano bimeze gucyana wirinda ikintu cyereje zifabunga mu mutekano kubera iki president nubwo aravuga ati niba ufite inzu ibyatsi umuturanyi nako afite inzu y'ibyatsi naga ari byiza gukina imikino y'ibishirira so ari impamvu nini ikomeye cyane so kongomani bihangane bagerageze bareho ukuntu bahuza bankadire bene wabo baze mu Rwanda bafata bamini baze muri Kongo bafatanye ibibazo by'abakongomani cyangwa ibikondo bazagera ku ntego zabo ikibazo cy'abanye Kongo cyambutse kuva ku bwa SSS ko hoze utubwira kikambuka ku bwa ba Jose ku bwa ba Kabila Pere kikaza kuri Joseph kikaje kwicisa ara ni ikintu cyo kuvuga gusa ngo nihangane bahamagara bagenzi babo bankadire bateze imbere igihugu urumva bihagije ndagusubiza muri ubu buryo intero nyirurugateye buryo ni twese twikiriza urufunguzo rufitwe n'ubutegetsi bwa Kongo reka ngo urugero rwa hafi mu Rwanda ntago zuko bavanyeho statut y'ubuhunzi nimo ntibeshye twese turabizi yego amarembo arakinguye ku munyarwanda ushaka gutaha ariko ntabwo bigize bivanaho kuba ngo uri impunzi ya politiki wambutse se runaka wenyereje imitungo runaka wagira ukitwa impunzi ya politiki wambutse se wenda uri perezida w'inteko runaka wambutse se uri ariko twarabonye abantu benshi bagiye bagaruka baranasibyaga ubutegetsi cyane bavuga bati rwose na radekonye nakoze nabi ariko nemeye kugaruka umunsi wa none ikamyo ishobora guteraho mu gice runaka cyaka karere ahantu zihaba impunzi igateraho nyakivara ikavuga iti ngende ashaka gutaha wajye kubona ukabona neza ikamyo igeze hari hakurya irinjiye kandi abanyarwanda bati ni karibu musubira tuzi neza ko igihugu cyacu ari gito ni ukuvuga ngo ikintu cyateye intambara y'uru Rwanda ubona ahangaha nanakikubwire ni ingaruka byanga bikunde ziragenda zikagaruka kuri twebwe n'abana bacu n'imiryango yacu abategetsi bigaramiye iburayi umwaka w'1959 tuzi neza imihungire ya societe nyarwanda by'umwihariko Tutsi community bahunga bava mu Rwanda bahunga ubutegetsi na support uza kugira ngo umenye amakuru uzajya mu cyazo ariko mena Nyarusindo Nyanza ugiye za Butare ugiye ureba nzaguha link nawe ndabizi ku buticaye ariko hari link nyinshi zigaragaza itotezwa ry'ubwoko bw'abatutsi mu Rwanda twarabibonye birambuka generation by generation mu mwaka w'1982 Habyarimana ni yarayoboye ubutegetsi none se Obote ajya kwirukana abanyarwanda abavana mu gihugu cya Uganda ngo ari urumva kamemo bari impunzi muri Uganda urongera urabirukanye ngo bahungire mu gihugu bahunze baze mu Rwanda nibagera mu Rwanda bati mumeze mute bati muri bangahe bati turi mu kaga batarabizi n'umuntu yuko akaga ko mukarimo ariko mubare muri bangare izo ngaruka z'ubuhunzi zo kuba baraje mu gihugu bakongera bagasubira utekereza yuko nta kintu byakoze ku basore b'urubyiruko n'inkumi bari uri hariya mu Bugande n'ubindi bice urumva iyo ntambara itaragombaga kubasimusiga niba uvuze ngo igihugu kiracyari gitoya niba uvuze ngo abanyarwanda ibintu byose ugasa mubyigeka ku Rwanda why can't you call your intimates why can't you call your brothers and sisters twicare hamwe ariko ko tubizi neza ariko mwe muri abakongomani mutuye Masisi mutuye ahanaha muvuga urugo rurimi rw'ikinyarwanda tubizi neza tubizi ko nese ugira ngo kisekedari bibi ko bariya ari abanyako ari abakongomani bavuga urumi rw'ikinyarwanda ntagabiye arabizi ariko arimo aranga inyungu zinyuranye Mobutu se niwe wari ubiyobewe Kabila niwe wari ubiyobewe donc niyo mpamvu nakubwira nti iki kibazo cyambukiranyije abaperezida kikambukiranya abandi urumva cyoroshye kuvuga ngo twicare kirangire ikintu cya mbere gihari hari reka nguhe nk'urugero rwa hasi burya ntuzarebe na sosiyete nyarwanda ngo uyite sosiyete ko yoroshye burya abanyarwanda ubwabo nabo ni abantu bicara aho bicaye ari babiri ntutekereze ko bahava amara masa
Iriya Rwandan community tumwe nago yatandukanye cyane no Rwanda niyo mvune barimo kurwana bavuga bati discipline neza ni nk'iy'abanyarwanda. So iriya burije iteka ubutegetsi reka nguhurugira rwa hafu mbaburenda sankubereka ariko iyo iteka urimo urwana n'ubutegetsi runaka urumva ubutegetsi bugasa nkaho bukubiye mu zinga runaka ry'agace cyangwa se wenda ry'ubwoko runaka byange bikunde hari utundi duce runaka tugomba guhezwa kugira ngo hatazabaho kwinjirirwa haba muri urwo rwana twavugaga yewe no muri Kongo niba wenda kangwe nk'urugero niba niba perezida wa Uganda aturuka mu bwoko wenda tuvuge bwa barango cyangwa se bwa bacore ubwo byanze bikunze akavuga ati ubundi ubutegetsi ndabuzingira ahangaha muri rezinga biragorana cyane kugira ngo be bavuge bati abatoro n'abandi bose n'abahima ni mwese n'abanyankore ni muze dufatikanye kubaka igihugu iyo rero wemeje yuko ugomba gukoresha iyo regionalism iyo nepotism ukayimika iwawe ukagira abantu heza kandi zineze yuko bafite uburenganzira muri icyo gihugu byange bikunde ingaruka ziba mbi n'ubwo kwambuka byo ntago imyaka ntarirarenga ntari kwambuka ntarirarenga igihe niki nibyo nakubwiraga igihe niki ni ukuvuga ngo nawe nutakemura ikibazo completely nudakemura ikibazo burundu nawe uzahorana ikidodo cy'ukeneta y'umashaka kugukora ku butegetsi nanase ubu ngo ntibigaragara yuko hari uburyo runaka n'inzego z'ubuyobozi bahora muri bulletproof cyangwa bagatinya kuvuga imbwirwa ruhame kubera uzi neza yuko udafite umutekano ntizitekereze yuko ubwo ngubwo ari buri stable tuvuge se yuko ari uruhare rwa matsi bihugu ngiye kuguhamagara nguze tuganire turebere hamwe igishobora kuko ikigaragara ikibazo cya M23 kitandukanye n'ikibazo cya FDR yagirizwa n'u Rwanda kuba yarasize ikoze genocide yakorewe abatutsi yaragize uruhare muri genocide yewe ikomeze no gukwirakwiza ingingo y'ibitekerezo mu babyiruka bayo kugira ngo basigare uretse ko n'abakomandazi bayo n'abishwe n'abagize gute bose abenshi n'ubundi baba barabaye mu gisirikare cy'u Rwanda cya kera bakanga kugaruka kandi igihugu kibategeye amaboko tuzi neza yuko hari imiryango myinshi mpuzamahanga ndetse n'amaraporo yagize FDR umutwe w'iterabwoba M23 yo ifite backup y'ubuhunzi ku mugongo yavuga iti twe turashaka gutaha ubwo urumva bitazamera nkandi bavuga umwana utaha ntagira rutangira ntagira umutangira igihari rero ikibazo cya Kongo n'ubundi nk'uko nabivuze kuba impunzi zirahanga ndongera nzengurutse nkubwire yuko kitapfa guhita gikemuka icyo gihe hatabaho ubutegetsi ngo buhamagare iyo sosiyete bicare hamwe baganire bahuze ibikorwa izo muzi yewe zinatahe n'ibibazo bidakemuka bizakemuke bari kumwe nabo ngiye niko mbibona mu maso yanjye nawe ufite uko ubibona n'undi wese afite ukabibona nicyo urubuga rubera kugira ngo abantu baganire nacyo ngira ngo YouTube yashyiriyeho comment kugira ngo abantu baganire bahuze kandi badaseserezanye so gukemura ikibazo cya Kongo cyane gishingiye ku banyekongo ubwabo kuruta uko cyashingira ku banyamahanga kuko karineja umuntu ashobora kuneranya nawe tuvuge wenda umushuti wacu Theo ku kwezi ashobora kugira ati buriya karakagira cyarakakubitwa n'umubarakagira gutya buriya so umuntu nawe ukagendera muri iki kigaro uvuga ngo ibyo bintu niko bimeze koko cyangwa nawe ukora experiment yawe cyangwa ukora research yawe ukavuga uti reka nyungurure ndebe yuko ibintu Theo yambwiye ari byo oya icyo gihe ahubwo yewe ushobora no kunama buriya amatari kukumuzi neza uri umuntu uhagaze gutya na gutya kuki tutakucasi ngo tuganire umbwire aho ikibazo kiri nuturangiza tunagikemura ibyo bintu ntuzi ko bibaho cyane none se icyo gihe hari ikibazo gishobora kuba none se ameza kisekedi yicaranyeho na Excellence Paul Kagame uyu munsi yaravunitse ku buryo batakongera bakicara ese ejo bundi ntabwo bahuye na perezida w'ubufaransa bagahurira i Jeriba mu nama ya Francophonie ntibahuye se none se Kongo utekereza ko ubufaransa bwo bushaka gutakaza Kongo ubufaransa si inshuti y'u Rwanda none utekereza ko ubufaransa bwo bushaka gutakaza uriya muryango wa Francophonie iki gihugu gifrancophonie cya Kongo Kinshasa ni nacyo gihugu kinini gifite abaturage benshi bavuga ururimi rw'igifaransa none utekereza ko ubufaransa bwo ari bwo bushaka yuko iki gihugu gihenengera burundu ntawamenya bitewe n'inyungu hari bafite bashobora Icyo nemeza cyo ihuriro cyangwa se wenda imiganirire imihurize hamwe y'ibihugu byacu bya Afurika ntago ari Kongo gusa ntago ari n'u Burundi gusa si n'u Rwanda gusa ntabwo ari na Uganda gusa ibihugu byacu bikwiye kwiga amasomo yo kubaho mu nyungu z'umuturage
ukuvuga ngo kugira ngo uyu munsi umuturage aramuke igihugu kikaba cyamuhaye biri ngombwa umuturage nawe agatanga biri ngombwa uwo musoro akawutangaho biri ngombwa n'abacuruzanya ibyo bikorwa remezo bikubaka nk'uko bikwiye kandi akawukoroherezanya kubera ko turabizi neza yuko wowe uba muri midiya urabibona abaha ama approaches agiye atandukanye y'imiryango imwe n'imwe y'abantu bamwe na bamwe bashaka guhungabanya umutekano w'ibihugu byacu bitwaje izindi nyungu zinyuranye zabizamatse ibihugu zabizamahanga ndetse n'iz'abantu ku giti cyabo n'ututica rero ngo dushyire hamwe duhuze ngo duhuze urugamba rw'imibereho ngo duhuze urugamba rw'imikorere dukore duteze imbere ibihugu byacu duteze imbere imiryango yacu bucya mu gitondo twabuze minerevale bugacya mu gitondo twishora mu biyobyabwenge hanyuma bikarangira ibihugu byacu ari bya bihugu n'ubundi bikomeje kudindira babwira bati muze mukubita umunyarwanda bakambuza bagakubita umunyarwanda muze mukubita umukongomani bakaza bagakubita umukongomani ejo rero umukongomani ashize ejo barahamagaye muze mukubite kare nijoro bakaza bakagukubita so igihari rero gihari gikenewe ni ubumwe n'ubufatanye n'imihurize hamwe ya politike iranga ibihugu byacu kandi ikiri imbere ya byose ikiruta byose kimakaje ni ikigirira neza imibereho n'imibanire yacu nk'abanyafurika yacu nk'abanyarwanda byange bikunze tuzatsinda ya reka tugushimire cyane Lucky Murekezi twaganiraga kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni umunyamakuru kandi akaba ari n'umwe mu bantu badufasha mu gusesengura ibibera mu karere no mu Rwanda by'umwihariko Lucky nizere ko n'ubutaha nitugukenera uzitabira ubutumire bwawe nzaza rwose hanyuma se wuri ku ruhande kubivuga umunyamakuru mugenzi wacu wowe ku kibazo cya Kongo kibona bano politike no kujya hagati ubutaha nange uzakiraho ngaho wowe reka tureke kubeshya wowe tureke kubeshya ubu abanyarwanda barimo bati karinze nyamara ari mu gahuhaho ariko ubona wowe ariko twuganire n'umunota umwe sobanure wowe ubona imibanire yacu nk'abanyarwanda by'umwihariko abantu batuye aka karere k'ibiyaga bigari insinzi y'umubano mwiza ubona ariye ubumwe ni yo nsinzi iruta ibindi uretse n'abatuye aka karere no hirya no hino ku isi bigamije amajyambere kunga ubumwe abantu bagashyira hamwe bibatanya bagashyira ku ruhande bagashyigikira ibibateza imbere n'ibibahuza uretse ko ari nayo ntwaro nyine iremereye bamatse ibihugu banga ngo rero iyo babonye itangiye gutera imbere abo bashaka ngo bagarure ya divise pour renye yabo ndumva dufite turahuza ya tubashimire cyane Imana ibaho umugisha mwakomeze wakoze kumpamagara ukantumira by'umwihariko nkamamaza ibikorwa bya Skydrop Industries ariko nanone mushimire n'impamvu nitabira n'ubutumire bwawe nawe iyo naguhamagaye ngo tugungo tuganire no mu buzima busanzwe umaze kunyitaba kabiri nge mwitabye rimwe ubwo nsigaje rimwe tugahuza nakoze cyane kandi nakoze cyane rakireka dushimire n'abari badukurikiye ubwo namwe muri commentaire ni urubuga muhawe rwo kuza kutunganira murakoze cyane iyo habaye ibiganiro kibanza murabibona murabizi mu gacece uru ruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi iteko rivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare